Weho ngo iyo umuntu amanutse Kizimbabwe ngo ubigenze ute? Reka reka, icyo gihe imboro urayivuna, man. Jesus, Jesus. Aha, none se ubundi ubu wagushakira akandi kazi katari uburaya ntabwo wakemera? Ubundi se akazi wakora udasweranye ni akahe, man? Aha, ubu se nuhura n'umuntu akakurongora akaguca umugongo? Ariko ubwo iyo mboro yaba imeze ute, man? Aha, weho ibyawe n'ubundi ndumva ntabishobora. Kanibarize, weho ngo bakugize iki? Barandongoye, baraniga, ndetse mara umwe isaha nasinziye, nahumeka ndetse. Ubwo se bakoresheje iki? Bakoresha amashashi kandi ngo icyo bakora ni ukurongora. Aha, ngo weho ngo kera ngo babigenza gute? Kera barongoraga bahuhaho kugira ngo byibura n'uwarongora yumve ko imurimo, ariko ubu hena, henuka, tambika, gira utya. Niba akubwiye ngo hena hena, sutama sutama, garama vuba vuba, buri burimo namutinzi irinzi igwa. Ibya 2026 sha, hazaca uwambaye. Ngo weho ngo byagenze ute noneho? Ngo wumvishe bavuga ngo iki? Nyine yari amaze kuyishyiramo, ngo yumva ngo ntingana n'iya se. Ubwo se yahise abyitwaramo ate? Noneho rero ahita ayivumburamo, noneho amukubita hasi. Mukecuru, ngo bagukubise ngo bashaka iki? Ng'igitubara, ubu se ndacyagiye amatubarisi. Weho ngo wamusabye imbabazi ngo ntabwo uzongera kugira iki? Ntabwo nzongera kumukama amabyi. Yamutse ngo kuki ko nkurongora ukaniha, ko wabaye nk'ibase wuniha, unihishwa n'iki? Ubwo se weho wamusubije ngo iki? Nawe ndamusubiza nise tise hanze wabona umugore ubumbye ku buryo atabaye nk'ibase. Njye ntabyo nzi. Ikibazo ni ikihe? Ikibazo si ingano y'imboro, ikibazo si sexe y'umugore. Nyine ngiye komeza umbwire, icyo kibazo kiri hagati aho ni ikihe? Ikibazo kiri hagati cyane cyane y'abagabo ni ukutamenya aho wakoze iyo mboro umugore wawe akishima. Jesus, Jesus. Ngo impano abagabo dufite ni iyihe? Irari ririmo, turemye mu irari. Ah, urabeshye, uratubeshyeye. Ni ukuvuga ngo mu mpano Imana yahaye abagabo harimo irari. Irari ni impano, by the way, kuko uramutse udafite irari ntacyo waba umaze nk'umugabo. Ngo kera ngo byagenda gute wowe? Kera bambaraga ubusa, nyuma hatangira kuza imyenda. Kubera iki imyenda yaje none mukaba mucyambara ubusa? Turimo turagarura umuco. Mwikura imishwaro, murongora abantu, murongora abantu mwivuye inyuma.